Imana ishimwe amazina banyita Karimba ni wahigira muzeye muhigira ni data wacu ngira ngo inshuro ya kabiri nza mu rugo rw'umusaza iwacu ni migera ururi muzeye yantumye kuko ntabwo nakwibanza kandi mfite umusaza yantumye ngo nkubwire ngo amata umusaza wawe yakamiye se ntago azayibagirwa ibyo ibirenge bizanye aha ngaha nubwo mwavukanaga cyangwa muvukana ariko wagiriranye akamaro n'icyaha igihe batari bameze neza ejo bundi ujya kuza mu rugo yari yaraye abintekereza ntekereza ukuntu bavukanaga n'ukuntu babanye n'akamaro bagiriranye mu by'ukuri hari ibintu byiza abantu babanye bakagira n'icyo bamarirana mwa babyeyi bacu mu Imana ibahembe mwibare kuko mwabanye neza natwe mwabitura ibyo n'imbuto nziza hanyuma umusaza yantumye ngo guhaye inka nyikomezamo ndagaruka ku ruhande rwa barumuna banjye mwabagabo ntabwo mwari muzi uko niko kuri kwifuzwa igihe ndi mwene higiro ndi mukuru wanyu n'igihe umuhungu we mukuru ariko ndabishimiye inshuti zanjye kandi ikindi cya kabiri ndashima imana ko mwabaye abantu beza menya mutaba beza ntabwo uyu munsi tuba duhagaze ahangaha ariko kubera ubwiza bwanyu mwagize niyo mpamvu uyu munsi duhagaze ahangaha saro yabasha kubashakira abagore abadamu bane rero kuba abantu umuntu kuvuga ngo nshimye ukuntu umugore wawe ntabwo babituze mu nshuti yanyu mu by'ukuri imana ibahe umugisha nanjye fredi nguhaye mukama wa fibazi binyo amanyi ya sendagi matini direkita wa yashaga secondary ndi wanonga mbaniriza ku mukoro ngina ku mwezi 17 umwezi wa October mwaka guno gwenyine 2024 mukoro guno kugenda kubera nga gwa kugula usomero lino mu butongole no kubalaga team empya management team egenda kubanga etwale somero lino mu maso zitubaniriza mwena mwena mujje muberewo unako mukoro gujja kutandika sawa 3 kitundu gugwe ku sawa 11 ne kitundu ezolweggulo tubalindiridde mujje mu bungi tegeeza buli yenna mwebale nnyo mwebale edda kirangirwe wonna tetulina katonda singa okukola kimanyisibwe wonna tetulina katonda w'amaanyi imana ishimwe amazina yanjye niyo kipeti furanka yongera gushimira imana dukije kuri uyu munsi ari amahoro imana ishimwe cyane nsaba iwanjye abarenze ibirabo mutambure mwe muti mwe iwanjye ni nkuru wari you have time mutambure platform wari muhigira sore oya nabyo ko bazima bakora baba barira umuntu ntabwo bamuseka baramubabarira muhigira bose ibyo ufite ikibazo mu mutwe muhigira ni inshuti yanjye abe biramu inshuti yanjye kandi abakamera muzi ndashaka hamwe muri situke muri sivire ibirabo ngo musembere wa yende mukabanje friend musembere maso bano tuhereze inka uru rugo nongera gushimira abantu bashyingiye uru rugo imana ibahereze umugisha nk'abantu ba bugungu nka kagwari nakubonye mwibare gukunda uru rugo mukarushyingira imana ibahereze umugisha none muhigira higira bugufi higira bugufi muhigira noneho uretse yuko tunashaka hamwe kandi ngo n'inshuti yanjye ubu noneho ubuvuke ubu turahuye neza ejo bundi waje iwacu uzanye inkwano za mwishywa wanjye kandi noneho numva ubuzare ubuki burakomeye niba imana iguhereza umugisha mwe bari no gutukuna mukaza kudusaba w'umugeni none muhigira muhaye inka ubukwe bwawe mufate inkoni yawe uze wakire inka none inka kamereze mu kabange nawe ndakwakiriye hereza mukuru wawe Thank you.
Those with the gifts, please, you can walk on that platform. You move close to the Rogole, and then you want to say something before you present your gifts? Fine, after him. Can I request Freddy's employers and workmates from CFID? I'm Pendy from CFID. First, let me do a brief introduction for our members. All managers, Miss Daisy and Miss Nancy. All inspectors, right, and Alan. All plantation managers, Brazil. The plantation manager. Our assistant managers. Thanks for inviting us to this meaningful meeting. Then please allow me to introduce our company. The full name of CFID is China Forestry International Development Company, founded in 2017. We are the leading company in forestry in East Africa, with around 4,000 employees in Uganda, Tanzania, and Mozambique. Fred is the inspector of our plantation project. He is one of the best employees in our company. He witnesses and participates in the development of our company. He is responsible, dependable, proactive, and efficient. He is an important part of us. And now, Fred, also Frank, is here. We want to send you our best wishes and also a greeting from my boss, Mr. Richard and Mr. Chen, to you. For a lifetime of love and happiness, the love you share today grew stronger as you grew older together. We hope you love continue to blossom in the years to come. Bulunga. Thank you. Thank you so much. Yerunga muri ba manager babo mu bice by'ubuyobozi bwabo Fred ariko bamushima ko ari umwe mu bakozi beza bafite umwe mu bakozi bafite muri company ndetse basibye ko rupapuro yasoma rupapuro rutwaye ariko yagerageje kuvuga ko company ifite ishami muri Uganda, Mozambique n'ibindi bice yasomye ndaribuka ariko ashimira cyane uyu mugabo ko bakoranye neza idashikimo mani shimwe mbabarire reka nkureshaka kisha uko barinda kugenda buri munsi muze yajya mbwira wowe uragenda ugatindayo abo bose bawe nibazi kugira famile atandatu ntabwo ari ikintu cyoroshye andi abishimira Imana cyane kuba bankunda baje hano mu gitondo ishaha imwe bari bafite hano banyoboje kisimi agitariho ariko bari bugufi najya kugira ku ikanisa basitseyo najya gushyika hano bahashye nukuri ndena bashimire mbanire amashi. Thank you so much. This is my dad. This is my mom. These are my fellow inspectors. This one and this one. Plantation manager, Madame Daisy. Yes. This is Madame Nancy. Then Mr. Kenneth. Bimutagira ngaramaye umwana yakuze kera namwe namufite abareje bati. God bless you. God bless you. Okay, thank you so much. We have a good photo. No, have a photo with the parents. Hello, everyone. Good evening. So, this is a Fred Seruhinja. I see me Gwaboneza, Gwabutoka DVD, Mera Bukarisa, Yavu Zinjirango, Arikuniva Travogazi,
Janet Matama yavuze namunini wihute muze wihute muze ka speed now tambuki aba mama ge hatagira usigarayo burumwe kazirane kayumba gusteni shenye imana ku bwo uyu munsi muri muna wanjye abe mushito wanjye bo yansabye gwenda saronga none saronga aye undi undi twihute mama ishimwe mazina ni musaza Fred Serinja shimwe imana ku bwo uyu munsi Fred ndakaya bashimye imana this man ishimwe cyane wibare DC wibare kuba mushito wa data na afiriye munsi kaguma uri mushito y'urugo wibare nejo bundi kumpinga ariko mba bari munsi n'ankafite mwa kayavuye mu kare mwa gwe sarongi nka ariko no kuri cyo gari yari ufite abantu bako duhana ariko gwe sarongi nuko abese kare undi era safari nzina twihute Imana ishimwe amazina ni nasinye rwawe neza reka mbanze nshime abana inshuti zanjye zamperekejeho yabanze bahagurukeho inshuti zanjye zamperekejeho nimuhagurutse Imana ibahereze umugisha hanyuma nyiguru urugo inshuti ya Fred yangu wakugira abana hino icyazanye hano ni uduhe kumwe nacyo kare twihute maze ushimwe amazina ni Safari Nyamwima ndashimira Imana ku bw'ubukwe hari umuntu nenda kubanza gushimira kabundi abona nk'uruhe Imana iduhereze umugisha kutwitangira ejo witangiye muhigira uduhereza imodoka buri kimwe cyose cyagenze neza Imana iduhereze umugisha ndagushimira urakoze muhigira Imana iduhereze umugisha ndagukunda kuri n'umubyeyi wanjye ngira bashuti bange bahungu bawe n'inshuti zanjye umuhungu wawe turitwereza tubona ayo mafaranga cyangwa yari ayakuzanye Imana iguhereze umugisha hanga narawuze umere muhigira inka ndakwinginze wari muhere muhigira inka kamuhanga mbaye karibaza we ikindi ngira ngo nanjye narakwihereza haguma ariko ndabaza kubanza kuyisaba mama abagore batabutse kuko mama nabafite inka niba mbesha shaka urire abagore batabutse shaka nabwo mpaye mama ejo bundi wese nawe wari mpaye ukazi inka afite inka ntizeze ubundi hanyuma ubwo iyawe igihe agasimwe amazina ni Kapawa Fred batabana babombi bantete haguma na kuranga kama kwezi z'umugisha tanga kwezi z'umugisha munonga n'abarukirwa kakorera abantu baho bujye nyumurungi bwo kushabuti aza mwe haguma sewe nkereza ete ngereza kare mera ukereza ngaso wange angana yaci ubane shimwe amazina ni hangana samwe safari mukuru wange ha uranegetse guhereza uyu musaza inga ariko inga azifite ka twubakira abana nagusaba ntukurende mwayi kare mera kamuhaga ndeka mwahaga kwigirira bihute muberi amaze nene kamago kashisiba nshimye imana kuba ndahangaha safari rero safari ndakubaha data bukwe ahubwo nuba umama gisobanura bakamago twari beje urumva ari kamago mwitira ari na kamago ari na kamago mukimbira sore ariko none no gisobanura menye wari ahubwo nyine inka zabiri inka zabiri y'urushokera nyine kugira kamago ahubwo nkayo yego ndikubye ahubwo manaje nanye haye muhigira kare muzina ruwake mero uriya muhungu wa mbara muhabwa aguhaye njewe mbaye muhigira mero muhungu wa mbara muhigira ahamba yego abakecuru abakobwa abagore mwese muri rusange nigeye shaka mbona ubya ngo umuzi kuroga kwaye safari mutereze busigiro safari yarangwe Safari yarambwiye ngo nsobanure ko nahaye umukecuru w'inka ibyo ntabwo nabishobora data ari hano niwe wabisobanura my friend Imana iguhe umugisha ndaza kubisaba data nayima ndayiguha navuze shaka semanyezi shaka semanyezi bayo higira ubwe bwawe ngira ngo abantu bababonye yamazina ni Mhozi Thomas naje ndagutahiye ubukwe twakoreye fandazi yinshi baguhaye amafaranga
Manishima cyane ndanishimye imana nshimana kuko abasore bashatse imana baho mu gihe mungu wamuzeyi turaturanye ariko muzeyi ndagusaba imbabazi waramumagaye ngo tujyane gushyingirwa hari ibyamujije ariko naje nshimye imana rero kuko byabaye mwaza muzeyi muhigira turaturanye iwacu ugiye ni gapeke nitwa kiromba niho ntuye ariko nturajya namuhigira hirya muzeyi naje kuguha inka ibi ni cyamana isi bo ngomba kumushutika kugira ngo bishoboke muzeyi imana iguhe umugisha muzeyi yambaniye neza uyu ni umuntu mwiza cyane nta kintu kijya kibaho nkuranga n'inshuti yanjye yampaye inka nanjye ntihasengi yumva mbare nabi mwese ndaza kuziba ahubwo namwe mujye muzitanga murakoze ngo abutuko uwo kare imana ishimwe cyane amazina ya demite rwa butogo muhigira no gushimira ko umwana ukora imbuto bw'abana neza kandi ko yaduhaye umuco mwiza ntavuga menshi kandi waba ngwino kuko mushuti wawe karimpera munini era munini amazina ni munini cyane iwacu ni inka iri hafi kandi tukamenya muzeye muhigira wibare wibare guturana natwe neza imana iguhe umugisha ndongera gushimira imana ushoboye gukora ubukwe bw'abatari bawe imana iguhe umugisha ndongera gushimira imana yaduherekeje ejo tukagenda amahoro tukagaruka amahoro wishingirwa impande zombi muzungu ngwino hano murumuna wanjye uhe frank inka nanjye umwe fred karihera uyu mugabo uri simara tukwegereye muhe muhe uwo nguwo twihute nange nibaza gatondo urunaku rwa rero amanya mpitwa jimmy bakaruba nimusabwa n'umunsi ikiri muto none njyaga ujya wa mangu wendezo ugende kama mwarongi mwebare wari we yakugambye ko turi smart kiriza ndukugambe tugendera ubuje very smart just very smart mwebare yo mc none njyaga kwebaza kubanga uri mu kwano rwange kutambude fene banga yona rero cyane se wa kuwante nimuzeyi wafe mwibaza ugureka abana bano n'abakorere umukoro murungi kamati kare thank you so much it's fun to be here mani shimwe amaze neza turagukunda ayaya frank nayi na uzinka yawe wampaye inka mu bukwe bwanjye inyanya imwe urayizi ni ya nunu mfite ku ya nunu ako nagusabiye mutanga n'inka mutanga naguhaye inka nawe kare nawe uhaye inka nawe yaguhaye indi kare mpera gitondo mu rugo hari mpera y'umugabo amazina ni muhozi umwana w'itaza ni umunsi wa jumu nshimiye imana batashye ubukwe bagenzi banjye amana uzi kamwe y'umufone zirunga koma wano mwongeye ko mushuti wanjye twakuze hamwe buri nshuti yanjye ubaye mushuti wanjye kungerera neza mushimire imana kare urakoze abasore batanze ni speed like mba igihe cya sogokuru na n'ubu turacyahana ibitazavaho soka yeye nanjye mpaye kare uyu mugabo afite akabazo ariko munyemerere abwire rye yeshereje urumabwire kuko ndetse ntabwo yumva atanakeneye kugira ibizina arahise akuriza ariko ni urukundo rwe namwigira yazanywe hano n'impamvu ebyiri yaje ari ubutabuka bw'abana be iyi ni impamvu ya kabiri ngo ni uguha mwigira imwe mwigira baguhaye inka niyo mpamvu amashyi tumushimire hano hari ba nyirarume ari uwitwa kagenga john na sonzu ba nyirarume na ba nyirasenge muze buri umwe muhaye idashyika nawe mwe n'igice mbabarire nanjye nta gihe mfite mama urakoze emusi muhigira ni famire yawe abakozi b'imana bari hano n'abakozi ba leta n'abatashye ubukwe mwese imana ishimwe amazina nitwa kagenza kagenza joni niyo mazina yanjye ntuye nyagitoma muhigira ngushimiyeho imana
nanarongo ku bw'abana banyu. Imana ishimwe cyane kuko ibagiriye neza kugira ngo ibashoboreshe ibirori nk'ibi mugakora inshingano zanyu. Imana ibagiriye neza abana bacu, Imana ibahe umugisha mwibare namwe guhagarara neza. Imana ibagiriye neza. Narongo haguruka wengere hano, Imana iguhe umugisha wibare kwihangana, Imana ikakugirira neza n'umugabo wawe ikabageza no ku birori nk'ibi ngibi. Murekatete hari mu mbyino ye Sara aravuga ati kutibuka, kwibuka ni ikintu gikomeye. Ndakwibuka cyane, warerewe ni wacu cyane kandi wari uturuse, wakoze imirimo ikomeye cyane. Imana iguhe umugisha mwinshi. Warampamagaye umunsi w'ejo bundi kugira ngo njye gushyingirwa kwa gakuru aho yashakaga, ariko impamvu zitanshoboresheje narabikubwiye. Rero naje natashye ubukwe. Imana ibahe umugisha. Ngiye kugushakira inka uzaze nguhinga. Imana ikugirire neza. Imana ishimwe. Amazina ni Sunzu Steven. Narongo nasabaga barumuna ba Narongo bazanga kuko aba babyeyi badushingiye ntabwo babazi. Simbino nasabaga itakigisha mumfashe n'umuryango w'abakunzi ngoma. Barumuna banjye, bakobwa banjye, abana banjye mwigire hino. Umuryango kwa nyirarume w'abana. Ni muzi uyu mugabo uvuga mwigira. Wowe komeza uvuge wabyumvise barakwegereye komeza. Nora ko iyo nabandi. Narongo. Imana ishimwe uyigira muramu wanjye. Imana ishimwe n'ubundi wantaye ubuko bw'umwana. Ndanezerwa nanjye nicyo cyatumye nza ubuko bw'umwana wanjye. Nagerageje jeho aho navuga hari kure usanga umwana umwe ejo bundi yarashyingiwe. Ariko ngezaho undi njyayo. Buri ba barumuna banjye baje nyine mbatekereza ko nagiye aho batari bari. Uyu ni umuryango wa Narongo w'umuhigira ashaka. Bamwe ni barumuna banjye, uyu ni umwana wanjye, abandi ni bashiki banjye. Babyeyi badushyingiye. Uyu ni abanibagira kuko uyu mukobwa baduhaye aho mutazi. Twe turi ba nyirarume w'umwana, aba bana bombi. Okay. Imana ishimwe. Narongo ugenda mvunagura amagambo make nguhaye. Kare, muri aba hari uwaba atayiyandikishije afite nk'iyo gutanga? Niba zizabona ikindi gihe mugende mwicara, nta kibazo, mwigarukireyo. Imana ishimwe. Ubundi ntabwo bivuga. Amazina ni Sande. Ndabanza gushimira muhigira n'umufasha we. Mwibare gukora icyo mushinzwe gukora kandi mukihangana. Uru rugendo ntabwo ruba rworoshye kubona mugeze kuri ibi. Imana ibahe umugisha. Narongo urabizi uri inshuti yanjye kandi ndagukunda. N'ibibazo mbi urimo yavumbishije kuko buri bamwe atari kubona ku isi, ariko neza kwa kagenzi uzakomeza ugende iwanjye. Imana ikugire umugisha. Mbera aba bana bawe na bashiki bawe. Ndashima Imana. Shimye Imana ishyikije kuri uyu munsi. Amazina ni Kirabo Hope. Ndi umugahe, ndi mwishywa w'Ababanda, ndi umwuzukuru w'Abega, umwuzukuru z'Abahinda. Shimye Imana cyane yaturinze ikaba idushyikije kuri uyu munsi. Mangure naje nagutahiye ubukwe. Wibare shimye Imana, ntabwo ari wowe. Shimye Imana yagushoboresheje kuba ukiri muri uru rugo, ukatubera ambasaderi mwiza, ukashobora kuba duhagaze aha ngaha. Iyo ukikama ntabwo tuba turi aha, tuba dushwana. Ariko wibare, wibare kuguma muri uru rugo ukamera neza, wibare kugenda neza, wibare kubana n'umugabo wawe n'urugo washatsemo neza, maze natwe ukaduhereza inzira nziza yo kuza. Hanyuma iwacu ntutukura yo mvuka ni Bukanga. Ndi muri ubu na Mangurete nguhaye inka. Imana ibahe umugisha. Karimero uwo musore mwagendanye mwegere wawivuho ufotore. Yesu ashimwe. Amazina ni Gatsinzi Nyamara. Nanjye mpagurutse gutanga. Kare, thank you so much. Mwifotoze, mwigarukireyo, mwicare. Mu mpera amashyi y'umuryango wa nyirarume w'aba bana, mpamera amashyi menshi.
hanyuma rero nanjye nshimye Imana kuko uyu munsi ajya nimugora sinabwiye ko undi mu banyabugesera bakuru ariko hari hari mukuru wanjye ubundi kandi umubyeyi wa Nyabushange ariko mugwe murarangane nabo ngabo Imana ishimye baje gushimira Imana yamenye uyu munsi ubukwe bw'abana ba Muhigira Muhigira murabyumva bashobora kuba benshi batanabizi Muhigira mwita umukwe wanjye Muhigira twabonanye irindwi na gatandatu nibwo twabonanye nabasanze Kahera nari mvuye Bwera icyo gihe nibwo narongoraga nsanga baturanye na mubyara wanjye ariko mukuru wamaze gushaka umukobwa wacu dutangiye ubwo ntawe tugeze dutanga Imana ishimwe Muhigira Imana yakurinze Imana ishimwe yaguhaye Narongo uriya Narongo yakubereye mwiza arakureka ukora ibyo ushaka byose icyo gituma n'ubu ngubu urega ufite abantu bangana bati yaguteje umutwe Narongo we bari kurinda Muhigira uyu Muhigira ni inshuti yanjye ibintu by'inka ntabwo tuzihanye cyane Muhigira ni ryo mbanje inka aranyitura n'ubu turagarukamo ariko twaba tugira inzu nganya na Muhigira uyu nguyu yavuze ati njye nkubwire kwigisha no kudushara tuzapiano ariko ndashima Imana yuko kwigisha kutadushaza kutadushaza abana bamuhigira nanjye mu Banyabugesera babyeyi abana ndimo narekuye n'ibyo mwabibona ariko abana bamuhigira mwibare mwibare muhigira ku murwanda hato abana mu gicyozi nta mwana utivurimo nta mwana bamuhigira yigeze ujya gukora gupagasa ashakisha barakora imirimo y'ikaramu Imana yamugisha uyu munsi udashyizemo izi mbaraga ntabwo yabishoboye ariko abishoboye yuko mwamushyizeho imbaraga ndashima imiryango yashingiye umuryango wa Muhigira uriya muryango w'abagabo w'abarari n'uriya muryango w'abahinde Imana yamugisha mwagiye ahantu heza mfite sitori ndende ariko ntabwo ndivuga sitori Muhigira Imana yamugisha urankunda z'ukuri shitiya naho duhure turaganira ubuzinguko narakubera umutwe harimo byinshi Imana igumisha kunyibuka ukanteza mu nijoro cyo kujya gushinga Imana igumisha nawe Muhigira afite ingo nyinshi sinabishobora nubwo impaye neza akayitwariye aruguru kandi nabonye umaze kugira abuzukuru babereye amaso reka nk'abari bagihera mukobwa Imana ishimwe Imana ishimwe Muhigira iragushimira ku Mana Imana ishimwe cyane ni ukuri mwakwitereye mu ntoki abantu bake nkwanze Imana ibahe umugisha amazina ni Kanyanzu Steven bahamagaye Rwabihamana na Ndarambe nk'abasekuru b'umwana Giryanya yaho ntibari baryanditse ariko ndabyumvise cyane kuko mbizi sinategereje kuza gusobanuza nk'uko mbabwiye Narongo mukamuhigira mwishwa wanjye ndetse kuri abo bana be ni ukuri nyina ni mushiki wanjye neza Muhigira agahiga umuryango wa Muhigira Imana ibahe umugisha Muhigira ubu ni umukwe wanjye kandi nanjye ndi mbaramo mfite mubyara we nawe mfite mwishwa wanjye Muhigira Imana ikugirire neza njye ntuye Budisa naje nkuzaniye inka aba bana bawe ibyo washyizemo bigumeho ugikore nigeze kuza hasa Muhigira ari mu bibazo afite imanza atarara mu rugo rwe bintera agahinda ahubwo naje ndebye abantu bangana batya numva ndanezerewe n'akagahinda karashira kandi Imana ibagirire neza adashima ku bantu ba Burisa bagenzi muhaguru cy'abantu ba Burisa twazanye abashahara agiye abantu babarebeho si babandi si baburikije nabo ari kubwo nyine Imana ibagirire neza urakoze amazina ye kanonye nyagarukiye mwe baranye tangarambe gyo nanye niko niyita reka nshimire uyu munsi wanona uyumare mana yashoboresheje kuba twagera ku bukwe bw'uyu mwana abana ba Muhigira mana uyumare ariko hubwo rwanda kuba sekuru w'umwana banza be nk'ikibazo ukumeruka numvise ngwayo shimba ko nguhamagaye nenye ariko nabwo kubera ko nari nziko muri hari nari nziko uri ngombwa kumamara niko muri iki wibare tata wibare mushiki wanjye
reka tugarike ku murongo mbere tugezeho uyu munsi wibarere imana ntabwo yakatwishe rupfurwe ariko uribuka mushuti wanjye uyu munsi batubuza ntarahangana guhishira inka nk'ababwizi kwiza nyanya urakora mwiza reka nongere nkaje kuri uriya muryango wadushingiye uriya muryango wadushingiye ndawuzi cyane woyaga amahoro niko se uyu mwana rero ugira amahirwe nagiye kusabana muhijya tugiye ndebye umukobwa dusaba ndebye nyina nsanga n'umwana wanjye ndavuga ni ibintu biratunganye wibare gakuru wibare uranzi kumva inshuti yawe neza mwibare abantu badushingiye bakadushingira neza mwibare abantu jack wibare mushuti wanjye wibare kundi ukamenya ukamenya ko ni inshuti yawe neza mwibare abantu badushingiye wibare muhijya kunkoranya mu bantu byananiranye kandi ni nka zizane ntabwo izi bazazegera inamba yaba zitari inamba ziza zikiri banye zaziragira nibaza bakazifatira banye zaziburana ngo uzabwiye urwo rubanza ndaziragira ziragira neza baraza batumarira aho ngaho bicuye umwana turi hamwe yaraye iwanjye tubutse mu nzu badutereye indura tugeze hari umwana bamuca ukuboko muhereza inkoko turakina amaboko kuboko ari kwaguye ntibyashobora kuvaho umwanya mu mwe n'uru n'umwe abizi ku ishusho yanjye amagara uyu nka buri munsi ubundi najya kukubaha nkayizana nkayizirika hari none abana bayizanaga basanzwe baraye hafi baramukira none se ariko reka nka nawe wibare kubyara abana beza bakankunda bose abo bana bose bamuhiga bose bankunda bose iyo bambonye benda kwabira nk'inka babiterwa nawe kuvuka iwacu neza hari icyo nenda gutuma mushuti wanjye umukecuru anamuhaye inka none nanone niyo kugera aha kiragaragara ko yabandaye inka muhaye nzamubwire ko nyimuraze ni mushiki wanjye urabizi iyo yatangiye ikibazo cyo kwinjira banakongeye ninashoboka nawe nzayituraga nawe menya mu bishuti zanjye mukabaho neza nkatungane wibare munoni reka nongera ndabatumiye mu bukwe bw'umwana wanjye ejo bundi cumi na kabiri bashuti b'imana wakangaye umuhigira ibintu byorobi kandi tubireba kukamukama ranga nayo bari munonga ntabwo izo bankehe mamahanga uri munywani wanjye umuhigira uri munywani wanjye munonga kandi umutahi ni neyiba ni munywani wanjye wo kugira ngo turanaharebe yo kugira ngo tu nyibona muhigira turi n'icyapa kimwe itaka turi aho itake turi n'abakazi turi n'abana kuko atino uratongeye atabwo iki muhi n'icyapa kimwe ndure iryo tikagura hoka hano icyo kimanitse umukago ugwa amanya rangana iyo bari kutubasa mbwenu tuhana munonga kandi turi na munonga turi izo babe kafamire kuko agenda gusima ranga ahabwo abana bawe na buhona umuntu bankunda bampe kitinisa bantu waranka ishendo ni cyamani bwe nuko nkaka kandi hati wakoreye cyamani cyashobera abana bawe kuko abantu bashobera mbaherezente mwatumiye indondo ko ndakikore kinshobera konka hadza abona ni banywani banjye abana bamugira abona ntuhanenda konka kayaya uri munywani wanjye ntikira kureba ntabwo turi na munywani wanjye konka numpe kitinisa munonga munonga ntukira no kunshanga akanisa ndeba ntonde bagenzi mbona perezente kayaya kare mpera bashije abaganga mumfashe nta mwanya mfite ukomeze ukomeza munyane nta mwanya mfite mukomeze mumbabarire kugaruka ku kazindaro mwigira nawe mumbabarireho ejo uzatuma umwana aza kwakirira inka kamuhabwa na perezente yamugira ko ntataye uje utware yawe kare umwana kongera umugisha muzima imana ishimwe amazina rumenya neza agapita ndashimira imana kubwa muhigira na famire yawe
yewe nago nkunda kugira amagambo menshi abakire tugira amagambo make urareba ngira abashuti banjye babiri bajya bavuga buhoro kandi nandi maze kugera ku rwego rwabo nkaserukana na Tom mwigira ngo hayo hereza nsengeko yesu ashimwe urangagoyo kadogovayo hanyuma rero nanjye nshimye imana ku bw'uyu munsi ni ukuri nshimye abayobozi b'amatorero bayobora mwuka basengera abantu kugira bagirirwe amahirwe nk'aya amuze muhigira nyamutsinda ariko uyu munsi reka nkuvuge nshimye imana ikweretse ibirori by'abana bawe hari igihe twari mu guhangayika kw'imanza bavugaga ariko iyo ndeba umunsi nk'uyu wicaye hagati nk'aha hari abatarifuzaga nk'ibi bakaba bareba ko ubyicayemo ni ukuri imana mwimpera amashyi nshimye imana uyu munsi ngeze n'aha ngaha naje kubwa muhigira muhigira data wacu abana bari umwenda mukuru wabo ariko muhigira wibare kugira neza wibare kuba umuyobozi w'abantu bose b'umuryango wawe n'indi miryango wibare gusaba abageni mu mpande zitandukanye kandi ukagira amahirwe buri rugo usabye mu bwoko umugeni wibare kubara neza umunsi umwe yigeze kuvuga aha twajyaga gukwa ubaze umuntu tugite umutambutsi nk'abaturanyi ukajya kuzikwa uhinda imisozi utambutse abaturanyi wibare kudatambuka igongoro yawe ukajya ngo abageni bombi bakuru mu igongoro rimwe wibare kugira ikibaro cyiza wibare kwifuriza ababyeyi bagenzi bawe ukabakunda igituma wenda abari batambuka sinzi ariko wibare kugira ikibaro cyiza ngushime n'imana uyu munsi nihanukiye ni ukuri uri inshuti yanjye bisanzwe ni umubyeyi mukuru niwe mubyeyi kungana dusigaje ariko wibare gukoresha imyaka yawe ukayikoresha uko bikwiriye imana iguha umugisha ntabwo abana bawe ukizinga nubwo usanzwe nk'ubanza uri data reka intore nyongere we kuri ubundi wagize ibintu nk'ibi yari hari itya muzamukomeza akadoko nanjye nasima ntanga w'izoberi nagusimbira hose harongo haba berere bawe yabaye gushorera abana bawe bakiri bato amazina ni barye Emmanuel iyo ryamye mu shikatwa kugira urumyuwani wanjye uri muzere wanjye urumyuwani wanjye nakwende kare komeza abandi nitwa Mwanga George ndashimana kubwa ubukwe nshimana kubwanyu kudutahira ubukwe mwige n'umubyeyi wanjye yewe twavuye i Rwanda muri 1999 twatungutse cyangwa twavugira n'uyu munsi ndimo namuhigira ubukwe rero mu gihe akoze mfite mu kimwe cya kabiri ntagambesha arahari abana be barahari rero uhigira inka yawe nayo iguhaye ni ubukwe twakoze ariko ndagusaba kwiga nk'inka yayo nk'aya Imana ishimwe amazina y'intambara Steven ni umwana wa Leti Matabaro ubwoko ni umushanga saro ngo ndagushimiye imana anaro ngo ngushimiye imana kuko bw'abana banyu saro ngo ndagushimiye imana iguhe umugisha wibare kuba umubyeyi we umubyeyi mwiza wibare kuba nyumva abona wahagaze nanjye niwe wansabiye imana iguhe umugisha Fred ndagushimiye ngushimiye imana Fred imana iguhe umugisha nanga nari mfite ariko mu kanya hari umushuti wawe umuhungu wanjye uri hanze arahamamagaye umuhanguzi ngo aguhaye inka karemera umugabo wambaye itayire simati karamberega ko yavayo kama simwe amazina ganjye ni nyegewe asimwe uhite na ushenye Fred congratulations I'm really happy for you and I'm proud of you Libya congratulations do not worry I will not disappoint you you know you have set a challenge for me when you make time come and meet your power kare karega cyo muzingaro namuramo wavuge na haguma na karangwa kandi wabona batamuriza mwihute rwaga kwerere rwaga hurire rwaga kuba ramuzi kuba petero rwo mafite nazanye n'abantu benshi bakuru banjye bari barumuna banjye
zaidwiga wanisha kuku rawasha gariye rawabu kutaiye nanji mtu ariko chane chane na shima wana azanyi nabo baruma na wangiru mahakurche ho manishe ari wakama waka vumu lutu kurihe wani mkuru wanje ari utera hariya ayo wakabu awani wakuru wanji na wa shimye nukuri ibu mwune aja gamujisha kasanga ya babu manyana wakudu wakaze na avi mana tu yijili yeneza shimye mana nukuri chambere chati yose nda shimye mana mzee ya kuri nizo nukuru wana shimye mwini moshka wiche mwini darabja wana wawai na ndu ya hawaii shimye imana harishuti anje na azanye na yohano kentesi jofia mwurisha wana hawa Jawara, ini juga boleh ya kami. Ini nak tanggung merah. Si nyawang di sini. Tanggih ni kalau kita tahu kami nak lulus. Ini mana kita kena kaiti. Bahu yang moro, awanya moro dah si nyi. Nampak kudu si injira. Hari awak dorben awak tu, nampak kudu si injira. Mungkin macam awak jadi biasa. Awak pada pergi. Mana awak umis? Betul. Muzai, muzai yang pun nyi bungum bapa jadi. Azaza kwegera ni mama bibare kutubera umubyeyi mwiza bibare kuza neza inshingano zawe uzindaro niko hariya no handushya bwo komeza none nashimira abantu bose badutahiye bukwe mani wongera umugisha Fred na Nagako mana bagiye neza umubyeyi wanyu arabashakira Ndese nayo nagushimira Imana kwishakira abana bawe ugihari ni amahirwe mwese ariko mfite imwe none reka nyihe disi kugira ngo izabakwere mbere ukwegereye twihute yongera kunyusa mu bugoni wa sigina mu mare nanjye wacu ni ntangara mu rugo yeshati rero sara urabizi yuko wari ishuti y'umusaza cyane musaza bwa misi Ariko ndashimira Imana ariko yadusize. Tukwenda nina iwe. Rero sana. Ndakwiseguro nakamaye umunsi ndahanga. Ariko utayisere nawe yambereye nabi. Arambwira ati twende tukushaka tindimo. Rero yuko byagiye ndashimura ngo mambaye ngo. Ari mero umugabo kwegereye. Meza, meza nta mwanya ufite. Ani simwe. Nanjye ndongera kushimira abantu bayo. Aba video mutabatera umugongo mu bito. Nongera no gushimira kuba isi yabashaki abantu. Nibare mwibare. Bera bari bako. Bihuti ashira kiro mchini. Ari kurasanga je na ina kamari. Nanja masina ni kai tare mwedi. Abana barongo ni barumuna banje. Aiko iki gitangaza cyatuye biho tukigarura uretse kwihangana DC arayiga guhinga nanjye nawe ntayo nyeguha yereka nyihe Fred gode ni wuri bugurije uba oye nda ya gode gode ni wuri bugurije Fred ubwo Fred avuye mu nzira kare undi twihute mama twihute seri Kuma wazu hai mapoijia. Kwa ndiri? Kwa ndiri nja kimu sisha. Kwa hiyo sisha. Nuru ni shpi ya ni chane. Chana hiku. Kuna. Kani ya chile nungu zindara kumeza kujia. Nuna chile. Kumeza madaba. Kumeza mama na mwanyi. Mani shine. Ndashimira Imana idukoreye ubukwe kuko ntabwo byari byoroshye ndashimira Imana abantu mwese mwadutangiye ubukwe ndashimira Imana kuko umuryango wacu kubw'amashaha ntabwo ndi buvuge byinshi ndashimira Imana kuko umusaza wacu twiyumvamo twikundiramo aduha amahoro nta gitutsi nta ntunganya kumva mbere tumwayikundiramo cyane Isimani kumugisha cyane bakuvura abantu yego
Ano shobe wana yira gihugu. Kujya nabaye. Ariko uri rurangije kuvuga uze kurira gihugu. Komeza hendere pe. Bana yakishiye cyane. Kuko impamvu mvuze kuto hari igihe tutagize intambara. Yari muri duka duka. Eh, abantu baravuga ngo iyo ajya kubyara abana babi ngo tuba tumara mwesha ariko nta gukora. Mumere imana mashe ture. Ngo rero. Ngo wayo n'umunyamahirwe ntaguru ntamo abugome gukuri. Ukuri ukura karuka rira bikarangira. Garuka no haruguru gato. Mugari cyane mwese sigi no nzi fasira murebe ko. Komeza. Mana yacu shimwe cyane. Kashimi imana kubwo umucacuru wacu. Kwihanganira buri kimwe cyose ntadusigeho. Akaturera tugakura kandi ubu nubu akabarera abana bacu nta gusobanura guhake ariko rero ufite amarira menshi bambe yo ushatse kuvuga bireke kuko kurira byakomeye Imana yacu ishimwe cyane Agnes haguma igera hariya ubunyamagambo ayo make twihute mu bwirekere mireke Fred Imana iguhe umugisha kuri ana ariko muzindara wo guha abadamu mu biroke ukamenya ko ababyeyi bawe ufite kubamenya ukamenya bene utera umugo ya muri kimwe cyose abana ntabwo ndi bubaye mwaka kuri byo nagukora yurabiza ati buresi bwe ngo yi karembera biragineze biragineze Ndashimana wose amatima atareye ubukwe ndashaka kugira ngo abana bagera bibanze baza mu gace buvuga baze tena bagiye no mu komeza komeza baze mbere yo tunanga gushima umugabo wanje abana bane bayakundisimana ubasha bwe ndashima disi ndagushimye cyane abana ni muze umukecu agahendera kuvuga muri gushima kutadushorora isi isi umubyeyi muzima isi umubyeyi muzima mu by'ukuri rero ndagushimye cyane cyane abana nk'uko mubareba baba ku ishuri ariko iyo baruhutse abana na yaya na disi ahangaha nyuma abanyambana nabo iyo bababarera reka nshime ho gakuru franka ndagushimye cyane ndagushima ko ugira franka kumenya imirimo yiwe abana franka ngakumara buri kimwe cyose ubwo mu sizina rimwe Franka wa Mungu nyamwe mu muntu mukuru ugasa wa bongo reka mvuge kuri Fred yanjye Fred ndagushimye cyane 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 Fred mu nzira abana babikunda wa marimbe yanjye ntabwo ujye wemera ko bagira amarira barira utati icyapa cyose ari ngo kimuhere da rwose Fred imana izaguha amashiringi menshi n'umutungo mwinshi nakubwiye ngo jyewe nemeye kuba nyakuru w'abana bawe muhangaye tukidumeza murere kubera ko nawe urera abandi imana yohereze umugisha Fred muhaye inka n'agafuranka muhaye inka ndabashimye barumuna banjye beza ndabakiye mu rugo rwa Sarongo mera none duheraho none duheraho kutongera gutanga umuzindaro tubuye tugende imana ishimwe cyane amazina yanjye ni ubushobozi umwana wo mu rugo wa gatatu mbere na mbere ndashima kurenza ibindi byose Imana yari mu isi n'ijuru kubera yuko niyo yakoze ibi byose turashima abantu ariko Imana niyo yabishobesheje byose nongera gushima ababyeyi bacu abatubyara kujya nkashima n'ababyeyi b'iki gice bose kurebwa twebwe twagiye kumenya ubwenge dusanga dutuye aha ngaha ariko ababyeyi bakuru babana na muzba kwanye na muzehe barimo Misheli Birahame Kabari Kajya Muzehe Ruzindana ababyeyi benshi b'iki gice ni ukuri ntabwo navuga ko ababyeyi baje babatureze gusa ntabwo navuga batureze kujya gushima abapasiteri b'iki gice umuryango wacu ni munini uyoborwa n'abapasiteri batandukanye nabo ndabashima pasiteri Zindana pasiteri Mirabo pasiteri Naume
benshi abaskeri z'ikinana abakoze hano mwese twabashima nawe mwese mwibare bikanga uke muzehe bisi nawe ndabwo ndaguheze inka kuko nizo dutunze nizawe bizikeneye urazi uzagukenura reka umbwiye kuri aba bana mbanze gakuru gakurikira mushimira uwamenye kubana n'abamenye ko nanjye ndi umusaza ukamenya umunsi w'inka zaha zogera ukamenya n'umunsi w'inka zo hakurya zogera ikintu waranejeje ndagushima gakuru icyo ngiye kuguhera inka kanongeye nshime Fred Fred nawe naguhenze ubaye nkubwire Fred ni inshuti yanjye kandi nkunda ko witonda ngiye kugufasha muramu wawe niwe azi icyo ari kubwira ndumva ari ibyo ngibyo kare murakazi mwibane ahubwo mashyira nzira komeza komeza ibindi bibe mana ishimwe ndashima imana kubwo uyu munsi ndashima imana kubwo abantu badutahiye ubukwe uwo muzindaro hakukumpere muramu w'uyu muntu niba yabimwongoreye niba ari umbwira wowe umbwira ku muzindaro kandi wowe Vamos fazer. Era bom o povo. Morre. Mukama favors wenyo amanya senda jimatini director wa shaga secondary ndi wanonga mbaniriza ku mukoro ngina ku somwezi 17 umwezi wa October mwaka guno gwenyine 2024 mukoro guno kugenda kuberanga gwa kugula usomero lino mbutongole no kubalaga team empya management team egendo kubanga etwale somero lino mu maso zitubaniriza mwena mwena mujje muberewo unako mukoro gujja kutandika sawa 3 kitundu gugwe kusawa 11 ne kitundu ezolweggulo tubalindiridde mujje mu bungi tegeeza buli yenna mwebale nnyo mwebale Ariko imana yatugiriye neza mwabantu shaka ya waruzi uzashaka wowe inka 20 shaka zisigaye ku muryango n'urubanza rutarashira arakana kanje ko umuntu atyambara kitamu ni kansa dingo kayibwira kandi amani kayifa kumugeza mbagaye mfanye ni ka speed ntabwo urwo bagore barakanyoka ayo muhaye yose kisigara lishi uyu ni mukuru we ariko yahira yo nakore ko tatashaka inka guhereza kayari mungu ni naraba mugi kayari ngo hayi nka bikora icyo Shimani amuze darugwe mu shimo kapu aha Shimani ko zukomeza yangu hayi aha tuterure bonchi mwana sha nanga yebye ngo ukabire muhondo komeza mari shimo cyane igikuru cyane ka dushime mana ariko Imu yari kayaya Fred uri he? Fred ari he? Ari muri zina kuko ni manager mwiza. Yere nize kureba abantu barishye bake ariko bera nge mbabonye uyu munsi. Abara aho nyawo mu mpande mwese. Sibyo? Sasa wajya nenda nyawo. Muri foto yifu dako, eh? Muba neza wa hano. Kare kumeze na rwanje muhume eka nsabe abambaranye na nakaye muze gahiji na rwuta abambaranye na amanitse kwe no mwana na Frank ni muze benda kumuhinga please come banza muhera abakobwa abakobwa batagara kwa yetu tutabicha meje abambaranye na Frank benda kumuhinga muze
abenda kumuhinga reka myonge muzi abambaranye nawe abenda kumuhinga muzi amazina ni batamuriza kugira nashimira imana ku buyu muzi ndonira gushimira imana kugandisi na yaya nashimira imana kuga yaya yakenyeye umwuka akenyera n'umubiri aratukuza cyo ndagishimira imana so jye uyu munsi wa none inka yanjye ndayibabwiye ni inshuti yanjye kandi ni murumuna wanjye niwe umurikira niwe wabuye ku ibere so ari inshuti yanjye nawe yakinzi kandi mukunda n'umugore so Fred I promise you umugore wawe nzamukunda Ugire mu kimuzindaro ngo abungu ubwo ko musana n'abamufite z'umwe kuruwa
mwakiri muzindaro nubwo mwakiri muzindaro mara wumwe banishimwe ndashimana kuri munsi utubwira amazina no gutanga amazina yo hangaragara ndubangaragara burije ndise ndagushimye ndise hari umunsi nibuka umunsi kaya mbere zikaya bashya naramuzanye abare kaya kaya ranga tinanga sokwa kubura kunyagwe kaya nari kuzi ndabaye mushtura nani nakwambari muhaye nashya sana amushtura akomeze murakoze asera ndi kumwire ebangarande urwacu bimusozi usaba mu kirango isoni ndebyanezeje cyane kuri umunyabwe ushaka mbahoro Shavide Jivze, Nakwandariye Natinya, Nakwandariye Natuwazo Mishitemu Ndafutele Sengitari Uzi Kukurushide Mnirima Sawele Ukingaki ya Panga Ndafutele Tazi Karimera Vani Tre Oweze Niyeme Ndiyongi Tiga Kota Ilazani Mumi Sosi Lazani Nasi Makanga Wiso Veli Nasi Makanga Wa Okaya Kukoko Imazina Tumsima Stephen Njuma Nanga Ufredo Gananyo Morumbo Ita Nafente Undi
kandi ndashimira Imana amazina ni Mandela musaza ni Yosefu wendi ni mushiki wanjye wendi cyane naza gushima data nimba kiri hano niwo wabaye isende zaguziye isuti kandi n'inka niye niwo wayimpaye feti wanjye kare umuzindaro mumpere best man wa yes no komeze Ibyo wambwira ngo nzagukunda pa igihe cyo musaba ni ukunkundira ababyeyi banjye bombi
urugo ndurimo ndumuntu umwe abandi baza bashitse ariko ndashima Imana ko abaye bakaye je ndumundira mpamuka je nakunda data ahandi tuzafata nza musanga ari umukecuru je naza ari umusaza kugukunda ibyo byo ndabizi ngo ndagukunda disi wiba niba ndabizi ko mukunda niba ndabizi nanze kwiga ndi muto ndabyanga kandi ubu ndabyanga senga imana utazicuza ndabyanga ndabyanga igihe umushumba agira ati ajya agaragira inka nabi umva nunuriya yankubise ngo nunari nunuriya niwe wankubise ngo ni nyinshi anshyira ku ishuri utambinka mba nakwanga cyakubise ngo ni nyinshi data cyangwa turamuhora icyo wamureka zari zihari ariko nunu disi iyo njya kubera umwana mbi ntabwo wakanshakiye filime mu gusoza mukuru wawe ujye dusoze turebe ati icyo wumva wifuza icyo wumva wifuza cyose icyo nzi nzakigukorera mpaka n'umupaka nzakigukorera nge na he vayi vayi mubere uyu nguyu ko muri gukoresha si w'umutima afite uyu ufite umutima munini muremure uyu nguyu uyu ndacyafite makanyana mu nka cyangwa ntwaye fred muhinga cyangwa uriya muzi hano wafite na z'abakeyi na muhara y'ingufu none se niba waretse kanya serivisi yawe muramu wawe uratangiza mu muzina aravugiye usoza bagenzi nibare kudutahira mwibare ibyo najyaga mbakorera nanjye kugira ngo nkore n'agakiko k'abasore ariko mwibare ndabareba kandi mwibare cyane mwibare kudukorera ubukwe abantu batwerereye mwibare kudutahira bandata bukwe mfite mwibare kuduha n'abageni beza mwese tekereho imana ibarinde kandi mwibare komeze urakoze sipika abayobozi bose n'abashyitsi bacu b'impande ebyiri ababyeyi bacu n'inshuti z'urugo zose ndabasuhuza mwese mu izina rya yesu amazina yanjye ni igihe fred mugwaneza ndabanza gushima imana yo mu ijuru mu by'ukuri ibi ntabwo nabitekereje nanjye uretse ahubwo imana niyo ikora byose ndabanza gushima pasita wanjye ruzindana ni umubyeyi mu mwuka kandi asanzwe ari n'umubyeyi pasita mushimira abantu bose bunganira nabo abubatse ingo zose buri umwe yavuze ijambo avuga pasita icyo yamubwiye mu by'ukuri icyo kirankomeza cyane nanjye nkumva ngomba kwihambiraho kugira ngo nanjye nuba ku rugo ndongera gushima disi urakoze imana iguhereze umugisha urabizi ukuntu twatangiye ibi bintu byabanje kungomerera kirabahombo na nyina w'aba bana mwigire hariya numva yuko wenda igihe kiri imbere ariko imana yari yaragiteguye ko ari iki gihe nta kindi ndashima imana yuko idushoboresheje tukaba dusitse kuri ubu bukwe nongera gushima abasore bose banyambariye imana ibahereze umugisha nakoresheje abana ba bizinesi gusa bose kandi murabareba ukuntu bari simati imana ibahereze umugisha ndabakunda bafite ibanje kandi turi hamwe ibihe byose n'abakobwa namwe ndabashima imana ibahereze umugisha yariya uranzige nawe niyo niba agiye gusenga agiye kuryama ibitotsi bingiye nibuka yuko wasenze nakomeye
ariko Imana iguhereza umugisha kuko ibi byose ni ugusenga kwawe. Arahagaza mwicare gato duhere. Jenny kandi wawe ahubwo mba ntekereza yose ngo Imana yakuremyemo umugabo, kuko mu by'ukuri ukora ibintu niyo waba udafite amafaranga ariko ugasanga ubishyizemo umwete byose bikoroha. Imana iguhereza umugisha Jenny. Baramubanje agi haguruka Jenny n'uno n'abandi mukecuru baze muhagurije umugisha. Baramubanje Jenny n'uno n'abandi aba bageni baje muri uru rugo n'abasabaga batababera bake babanyu ahubwo bababere barumuna banyu kugira ngo bakomere muri uru rugo. Ndabinginze ibingorane zo mwaciyemo muri uru rugo mutazireba kuko ntabwo zuba ku rugo, ahubwo turebye tujya. Imana ibahereze umugisha abatahiye ubukwe bose. Ndashima baramu banjye utayisiri mbere inshuti kandi ukambera adivayiza cyane. Ndagushima cyane, Imana iguhereze umugisha n'abarumana bawe bose Alex n'abandi umuryango wanyu nawo utashyemo kandi ndabakunda. Kandi ndabasezeranya yuko turi hamwe buri kimwe cyose Imana irahari dusenga ubuzima. Tima ndakubwira ijambo rimwe nuko wamenya Imana kandi ukizera Imana ukamenya ko ibyiza biri imbere. Andi Imana ibahereze umugisha. Urakoze. Imana ishimwe. Ndashima Imana ya Isiraheli ikoze ubukwe. Ndashima Imana itangira ikabihendeye. Ndashima Imana itunejeje. Ndashima Imana inejeje. Wicare gato dusoze, gato duhendere. Mwigire wowe gumaho. Ndashima Imana kubw'abakozi b'Imana. Ndashima Imana kubw'umushumba wanjye. Umushumba wanjye niwe wabanje kumenya ubukwe. We nagiye ndabubwira umushumba ufite ubukwe, abana banjye barasa. Yesu ni ibisumurizo bya kugira ngo bikime. Kugusengera. Mushumba ndagushima. Ndagushima n'abakaderika n'isa. Imana ibahe umugisha. Reka nshime Pasita Ruzindana. Ruzindana ndagushima ndagushima kuduhekeye. Ndagushima kubw'umuryango wanjye. Ndagushima kubw'abana banjye kugira igihe cyo kubegera. Hari igihe nzibagirwa n'umwe yakomeretse wadusanze na Sarongo. Pasita ndagushima. Ndagushima ntabwo twamenye aho umutwaye. Twari tuzi ko umujyanye mu rugo rwawe muri Kayina, nawe ufite aho wamushyize. Pasita Imana iguhe umugisha. Ndagushima kubw'Anumu na kandi wabo wegera. Ndagushima icyo bari ko ari wowe. Iyo ndeba n'uno atuye hariya, Pasita ndagushima. Nongeye kugushima kubwa Godi. Uyu mwana ataganiriye na se ntamenye icyo sekuru yasize. Waramubwiye ngo ntushaka ko yogosha akanwa. Pasita Imana iguhe umugisha. Imana ikugirire neza. Ubu Godi ntagikora munsi, undi arakora munsi. Imana ikugirire neza. Ndagushima kubw'itorero ryawe. Ndagushima kubw'abakade bawe b'ikanisa basengera umuryango wacu. Ndagushima ko basengera abana bacu. Imana iguhe umugisha. Reka nshime umuryango nashatsemo. Ndashima baramu banjye. Ndashima baramukazi banjye. Ndashima abana babo. Ndashima abakobwa n'abahungu. Nongeye gushima abana bafatanyije n'abandi. Imana ibahe umugisha abana banjye. Reka nongere nshime bakeba banjye. Reka nshime bakeba banjye Kevin. Ndagushima n'ukumva ibyo ngibyo ngo wumve urababaye. Ni umwanzi jya wumva ukomeye. Ndashima abadushyingiye. Imana ibahe umugisha. Imana ibagirire neza.
mwebare kudukunda reka shime Grace Grace ni inshuti yanjye magara Grace ndagushima mbonye umugeni atutse hariya ndanezerwa mu bugingo bwanjye Imana iguhe umugisha Imana ikugirire neza nongeye gushima kuko umuryango wanjye nongeye gushima kuko ababyeyi banjye ndashima Ngarambi na Kanyenzi na Mary Imana ibahe umugisha ndashima abasaza banjye Imana ibagirire neza ndashima barumuna banjye nongeye gushima abisengereza banjye abahungu n'abakobwa Imana ibagirire neza reka shime abana banjye reka shime abakazana reka mumuteka nishimire abana bakazana banjye ndabashima Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza mwakoze uko mushoboye nanezerewe Imana ibagirire neza ndashima abakobwa bashinzwe umunsi n'abagabo banyu Imana ibagirire neza Imana ibahe umugisha jyewe nkunda abana nkunda abana nzabarerera mubyare koga mubyare nkungu n'abagabo banyu Imana ibagirire neza reka nshime Sarongo ndabanza gushima umuryango wanjye iyo biga mumpamagaye nkuku Sarongo ndagushima ntabwo ujya unyisha umwaga bampamagaye munsi ngo marugo yampamagaye sanga arampamagara abwira wowe wagiye kumbura mbura ngo ariko si wanyu uri umutware ndavuga ngo simba umutware ahubwo mba mukuru wabo ahubwo se niba ari umuntu wanjye umuryango wanjye ndabashimira Imana ibagirire neza bakorera ibikomeye bana banjye nimuze mbihere inka murakoze cyane turabashimiye programu yabaye n'amasaha tugeze aha icyangombwa turahereye niho mwigirana kuba nje burya byamfashije ndenda kubashimira ndashaka umwe muri famili ya Mwiru n'umwe muri famili yo kwa Gakwerere umwe kuri umwe ibyo kwandura abantu mu biveho tuzabamenye kizi mwadushingiye yes igira hano uhagarariraho aha umwe arahagije ushimbirire ubuntu amazina barayita mwiri yogi umurabe umurabe Yo me sé cómo, mano. Vamos a ver cómo se hace.
e musiri urakoze kumaganya muryango wabahondogo muryango wase baganje na muhigira ndabashimiye nanjye kubamagaza ahangaha muhigira buresi na nunu ndabashimira ko amagambo twavugiye mu gadeni imana yashyizemo kashi cyangwa se sitampu ugasanga mbarimo ndi mwene wanyu nashimye cyane nashimye ibyo imana yakoze amazina nitwa nyagasaza john ndi uwaruhinja rwambaza bikwi ndi kwishwa abasinga b'abarumbizi nka sembatare na abasumbyari bahoze batuye intanga bavuye munsi mutanza kuvuga ngo navuye hanga mutanze icyiza gihamwigiranye kwajendanye b'abahororo babarare mwabumbe ba sekuru w'umwana babarebe mubabare muhaguruke bwije babarebe ba sekuru w'umwana ba se wabo w'umwana ndasubira kuri ba nyirasenge niba bahari muhaguruke ba nyirasenge nongera kubareba ku manywa bukereye neza imana ibahe umugisha ba nyirarume aho mpaga kwerere buze umwe ntazi ndongera gushimira inshuti inshuti na bakuru be na barumuna be muhagurukire icyarimwe mbere yo kwanga kwerere gukomeza mumera amashyi abasigaye mumera amashyi yo kwarwa cyazira amashyi mubamera amashyi tubashimire komeza mbese ndashima imana ureke mu kanya gato tuze tubasezere musaza ndashima imana duteganyiriza kuri uyu munsi ndashima imana ibikoreye mu kugira ubukwe bwiza bw'abana be ndashima imana rero yitwa Rutayisire James ndi uw'abakwerere reka burije reka tugagure mwigira abashimiye mu byo kugira ngo meze mushimiye yuko w'imfura uri imfura twatandukanye neza duhindura neza ndabishimira imana uyu munsi ko dushoje muzeyi birahame ndagushimiye cya gihe amagambo meza twaganiriye turahendeye fredi na murumuna wawe bashimiye imana kuba ibafashije abagore kuri uyu munsi ehoyireyo nahoraga fredi dushingiye weho fredi mumuraza ariko icyiza cyabyo uyu munsi njyewe nanjye ni urugo mwigire ngo turabo ni umubyeyi wanjye nagiye kujya kumenya ubwenge usanga duturanye icyiza cyacu ntabwo kujya gushyingirana ntabwo nabanje kujya kugira ngo mubanze kurambagiza hirya no hino umukobwa mwashatse yavutse mumureba umuhungu twashingiye yavutse tumureba ubwo urumva ko tuziranye ntabwo duhanuza ngo yenda umuhungu ateye ate ngo tumubone kuzabaza n'umukire reka turabazi muratuzi turabanye neza turatandika reka gabye wakwigira hino warusa kugira ngo wateye akarango ariko ndahendera mbaragije imana mwagize neza mwatwakiriye neza imana ibahereze umugisha murakoze imana ishimwe cyane muzehe mwigira ndagushimiye dushimiye imana kuko ubukwe bw'abahungu bawe ejo bundi mvuga umwirondoro n'aba bagabo ni bya bindi ngo ni amazi ingo
amazi arashyuha niba yirirwa mba nagarutse yuko ariko nta cyankura imbere ya bamazima y'imana nta cyankura muri uru rugo nabyo ndabyibuka yaya ndabyibuka kuva ryari n'uyu munsi niba muri uru rugo ntanze guhaguruka mbere kuko nari nzi yuko ari njyewe uri buhaguruke nkanzura aba bantu ntiba ari nka repetition ariko nari mfite inka z'uru rugo Fred ntabwo nakwibagirwa amazima y'imana ukuye nako guhana n'inka n'amagambo ngo tujye tuganira n'imikorere dukora ntabwo nakwibagirwa no kuri guhaye ikindi nakurikizaho ni ukubamurikira abantu twagendanye gusa reka ngusabe gato uretse kurondogora uyu mwijima ntabwo turi bucishe amaso ngo tubarebe none reka mbasabe igihe ugakumva nk'igihari iziriya mfura imana ubwo yaduhuje tugashingirana tuzabamenya pe gake imana uko ubishaka ibisigaye ngerageje gusa n'ubarinda kurondogora kuko kutwereka abantu bari kure ntabwo turi bubarebe kandi so reka nsaba ahubwo iyo muri kumwe ndagushimiye namara gusenga abageni bahaguruke tujye mu nzu reka dusenge mani imana twongeye gushima no gushimira ineza yawe n'ubuntu bwinshi gushimire ko abanye natwe kuva mu gitondo ubukwe gutangira ugushimire ko dusoza amahoro bagusanga nanone ba natwe mu ngendo tugiye kugenda dusura mu ngo zacu tugenda amahoro kandi amahoro yawe muri uru rugo abe muri uyu muryango zongere kumva inkuru nziza z'abatashye uko bose bavuga amahoro izina ryawe rihimbazwe kandi twizeye ko uri kumwe natwe ndetse ubikora tubisabye tunyuze mu izina ryawe kuko umwami wacu amen imana ibahe umugisha mukama wafu yibazwe nyo amanya sendagi matini director wa yashaga secondary ndi wanongambaniriza ku mukorongi na kusomwezi 17 umwezi wa October mwaka guno gwenyine 2024 mukoro guno gugenda kuberanga gwa kugula usomero lino mbutongole no kubalaga team empya management team egenda kubanga etwale somero lino mu maso zitubaniriza mwena mwena mujje muberewo unako mukolo gujja kutandika essaawa 3 kitundu gugwe ku ssaawa 11 n'ekitundu ez'olweggulo tubalindiridde mujje mu bungi tegeeza buli yenna mwebale nnyo mwebale edda kirangiriwe wonna tetulina katonda singa okukola kimanyisibwe wonna tetulina katonda